Yesu wanjye, Yesu we nzahora nkuririmbira, manika amajwi nshinye n'akadiho, nsimbuke ncumugara, abagabo bivuge, ababyeyi baguhe impundu, ni wowe buzima bwanjye, ni wowe mahoro yanjye, Yesu wanjye, Yesu we nzahora nkuririmba, manika amajwi nshinye n'akadiho, simbuke ncumugara, haleluya, abagabo bivuge, ababyeyi baguhe impundu, ni wowe buzima bwanjye, Yesu we ni wowe mahoro yanjye, Yesu wanjye, Yesu we nzahora nkuririmbira, manika amajwi nshinye n'akadiho, simbuka ncumugara, abagabo bivuge, ababyeyi baguhe impundu, ni wowe buzima bwanjye, ni wowe mahoro yanjye, yego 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 yego, ni wowe mahoro yanjye mwana, ni wowe umpa kubyuka amahoro, ni wowe umpa ubuzima, ni wowe umpa imbaraga, ni wowe Yesu wanjye we, Yesu wanjye, haleluya, nzahora nkuririmba, manika amajwi nshinye n'akadiho, simbuke ncumugara, abagabo bivuge, ababyeyi baguhe impundu, ni wowe buzima bwanjye, ni wowe mahoro yanjye, Yesu ndagushimiye igitondo cyiza, ubundi buntu, ubundi munsi, izindi mbaraga zawe, ndagushimiye Yesu, ndagushimiye igitondo nk'iki, ndagushimiye imbabazi zawe utugiriye, tukongera kubyuka tugihumeka, n'ubuntu uko biri kose turacyariho mwami, n'abagize ibyago Uwiteka ni wowe ugira neza, ni wowe womora imitima, ni wowe uruhura, turagushimiye Yesu, muri wowe niho harimo byose, niho tubonera ikiruhuko nyacyo, niho tubonera amahoro nyayo, haleluya, turagushimiye Yesu, Yesu ndagushimiye Yesu mwiza, ushimwe igitondo nk'iki, ushimwe imbabazi nk'izi, ushimwe ubundi buntu nk'ubu, ushimwe ubundi munsi urawuduhaye mwami, ushimwe utugiriye neza, hari abavuye mu mubiri, hari abatakibukwa, hari abibagiranye, ariko twe turacyariho, turacyahagaze, n'ubwo buntu n'izo mbabazi niyo neza utugiriye, turabigushimiye, uhabwe icyubahiro, wamamara ushyirwe hejuru, haleluya haleluya, amen amen, Imana ishimwe yo yaduhaye Yesu Kristo, haleluya. Reka dusome Yesaya45 umurongo wa 22 kugera ku wa 25, haravuga ngo ni mumpugukire mukizwe, mwaba ari ku mpera z'isimwe, kuko ari nge Mana nta yindi ibaho, ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye, niryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa, yuko amavi yose azamfukamira, indimi zose zikaba ari nge zirahira. Hariho uzambwira uti mu Uwiteka honyine niho hari gukiranuka n'imbaraga, kuri we niho abantu bazahungira, abamurakarira bose bazakorwa n'isoni. Mu Uwiteka niho urubyaro rwa Isiraheli rwose ruzatsindishirizwa rukamwirata, amen. Mbega ijambo ryiza ry'umunsi, haleluya, ngo nimumpugukire mukizwe. Uyu munsi ndibaza se ndakijijwe cyangwa se ndakizwa, ese nagakiza ko ku munwa cyangwa se nagakiza Yesu ndamufite neza muri nge, nkora ibyo ashima, nkora ibyo ashaka. Ese iyi video nyirebye cyangwa se iyi audio nkabyumva ari ubwa mbere, ndisuzuma. Niba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ndaguhamagarira kumwakira kugira ngo ukizwe, ugire amahoro, umererwe neza muri Yesu Kristo, harimo amahoro no kuzabona Imana Data. Ikindi niba ukijijwe wibaze tese ndakijijwe koko, nisuzumye ndi umukristo, ndi uwa Yesu,
ngo mwaba ari mu isi, mwaba ari ku mpera z'isi mwese. Ni ukuvuga ngo ntawe Yesu yasize. Umuntu wese ari kumubaza ngo nimumpugukire mukizwe, mwaba ari ku mpera z'isi yose, kuko ari njye nta yindi Imana ibaho. Nta yindi Imana ibaho, ibindi barabeshya. Imana ni imwe yaremye isi n'ijuru, ikarema isi n'ibiyuzuye, ikarema inyanja, ikarema irema. Iyo Mana irema niyo tuvuga. Imana yaduhaye Yesu niyo Mana, ibindi ni ibigirwamana, ibindi nta. Imana ivuga, iyo niyo Mana. Imana ikora, niyo ngiyo yaduhaye Yesu. Haleluya. El Shaddai yitwa uhoraho, anyivuge neza. Haleluya. Yitwa uhoraho, yitwa El Shaddai Elohimu, yitwa Jehova Shalom. Niyo iyo. Niba atari iyo, ibyo usenga sibyo. Niba atari iyo ngiyo yaduhaye Yesu Kristo, wapi wakishe, wongere wisuzume ngo nta yindi Mana ibaho. Haleluya. Ibaho itari iyo Mana yaduhaye Yesu. Ngo ndirahiriye kuri 23, ijambo rivuye mu kanwa kanjye niryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa, yuko amavi yose azapfukamira, indimi zose zikaba ari nge zirahira. Indimi zose zizarahira Uwiteka Imana Nyiringabo. Ngo hariho uzambwira ati mu Uwiteka niho hari gukiranuka n'imbaraga. Niho honyine mu Uwiteka, niho honyine. Umva, umuntu ariruka akajya hehe, ariko mu Uwiteka niho honyine. Ndaguhamagarira kwegera Uwiteka, ndaguhamagarira gukunda Uwiteka, ndaguhamagarira gushaka Uwiteka. Uyu munsi twongere dutekereze, twongere twibaze niba koko turi kumwe n'Uwiteka, niba turi mu Uwiteka honyine, niba turi gushaka gukiranuka, niba koko imbaraga z'Uwiteka arizo turi gukorana nazo, niba atari imbaraga z'abantu, niba atari imbaraga z'ibindi. Kuko imbaraga ni nyinshi, imbaraga ni nyinshi, ariko iz'Imana izozo ni imbaraga zimira izindi. Ziri hejuru y'imbaraga z'abantu, ziri hejuru y'imbaraga z'ibindi abandi biringiye, ziri hejuru y'imbaraga z'abakomeye. Imbaraga z'Imana, Imana yacu yaduhaye Yesu Kristo. Ngo kuri we niho ahantu abantu bazahungira, abamurakarira bose bazakorwa n'isoni. Amen, amen. Ibi bishatse kuvuga iki? Ni ukuvuga ngo nta handi ubuhungiro buri, nta wundi muntu watabara, nta kindi cyadutabara uretse guhagarara mu Uwiteka honyine. Niwe uzaturwanirira, niwe uzadutsindishiriza mu Uwiteka, kuko we ni umunyembaraga, ni umunyabubasha, niwe ukiranuka. Haleluya. Amen. Iki gitondo nta handi ubuhungiro buri, nta handi umuntu yahungira, nta kindi cyadutabara uretse guhungira mu Uwiteka. Ngo abamurakarira bose, reka ngasubiremo, bazakorwa n'isoni. Nta wundi wahaguruka gatuvugire, nta wundi wagera mu biturakariye. Ibintu biturakarira ni byinshi, abaturakarira ni benshi, ariko Uwiteka niwe wenyine ufite imbaraga, niwe ufite urufunguzo rwo kudukiza, niwe wenyine buhungiro duhungiramo ntidukorwe n'isoni. Niwe wenyine uhagurukira ibyari bidukojeje isoni, niwe wenyine udufata amaboko. Uyu munsi rajya nkubwire ngo hungira mu Uwiteka, hagarara mu Uwiteka, fata mu Uwiteka, izera imbaraga z'Uwiteka, ongera ugarukane ibyiringiro muri we, ongera umuhe icyubahiro. Amavi yose n'indimi ngo bizamupfukamira. Kubera iki? Niwe ukomeye, niwe ukomeye. Nta yindi Mana ibaho atari we, nta wundi ubaho utari we, nta wundi ubasha ibyananiranye atari we, n'ibindi bikomeye n'ibyoroheje. Haleluya. Ngo mu Uwiteka niho urubyaro rwa Isirayeli rwose ruzatsindishirizwa rukamwirata. Hano iyo dusomye Abisiraheli, twe tugomba kuvuga abacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo, ko ntabwo twebwe turi Abisiraheli. Bavuga ngo ngewe wacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Mu Uwiteka niho urubyaro rw'abatsindishirijwe n'amaraso ya Yesu Kristo rwose ruzatsindishirizwa rukamwirata. None nututareka ngo Uwiteka bari udutsindishiriza, tuzatsindishirizwa n'iki? Kibihe bigenda bihinduka, uyu munsi reka twemere Uwiteka aba ari we
muri we aba ari we twemera dutsindishirize, aba ari we twemera turwanirire, aba ari we twemera tubera umuvugizi, aba ari we twemera tubera umujyanama, aba ari we twemera tuburanire. Ubwire Uwiteka tuwite umfashe, aha Uwite uhansindishirize, aha Uwite ni wowe uzaho ushaka gutsindirwa, ni wowe uzi uko situation yo gucamo imeze, aha Uwite umburanire tubimuhereze, aha Uwite unyobore, aha Uwite umbashishe. Ngo mu Uwiteka niho honyine urubyaro rw'abacungurwa n'amaraso Yesu rwa Isiraheli rwose ruzatsindishirizwa rukamwirata. Nyuma yuko twemeye Uwiteka akadutsindishiriza, nyuma yuko twemeye Uwiteka akadutabara, nyuma yuko tubimwemereye Uwiteka agakorana natwe, nyuma yuko duhagaze tukabwira data wa twese uri mu ijuru, wowe ni wowe wabasha ibi bintu, ni wowe mbihaye, niho turi bubone intsinzi. Kandi gutsinda k'Uwiteka ko kuba kuryoshye cyane, kuko we ni umunyembaraga, niwe ukiranuka, niwe uzi uko ari bubigenze, niwe uzi uko ari bubikore. Ngo muri we niho abantu bose bazahungira. Ndagira ngo tugire Uwiteka ubuhungiro uyu munsi. Ubwire Uwiteka tuwite ngo uhungiyeho, kuko ari we buhungiro. Nta bundi buhungiro buhari muri iki gihe uretse mu Uwiteka, biciye muri Yesu Kristo. Nta handi umuntu yaryama ngo asinzire yumva amahoro. Ibyisi byo biri kugenda biparangana, birimo birashira byihuta. Yesu ari hafi kugaruka, ibimenyetso byose biri kugenda bitambuka. Rimwe na rimwe bihakaba n'igihe natwe bibaye bikatugeraho, kubera ko turi muri iyo minsi nyine. Ariko iyo twahungiye mu Uwiteka, umutwe wacu tukawuseseka mu Uwiteka, amaguru yacu tukayaseseka mu Uwiteka, amaboko yacu tukayasesekamo, igihimba cyacu tukagisesekamo, ibyacu byose tukabisesekamo, abana bacu, ibyo dutunze byose tukabiseseka mu Uwiteka. Uwiteka araturinda, Uwiteka aradutsindishiriza, maze natwe tukamwirata, tukamuvuga ibigwi, tukamubyinira, tukamushima, kuko yadutsindishirije akadukura habi, akadukiza ababi, akaturengera, akatugirira neza. Izina rye nirishimwe. Ngo nimumpugukire mukizwe. Ahangaha ndabwira abantu batarakizwa, niwumva iyi video utarakizwa, haguruka ujye gushaka Yesu. Kizwa inzira z'ikigenda, kizwa bigishoboka. Shaka Uwiteka kuko abonwa. Iki ni igihe, uyu ni umunsi wundi Uwiteka aguhaye ngo ukizwe. Uyu ni undi munsi Yesu aguhaye ngo ukizwe. Aya n'andi mahirwe, kizwa. Shaka Yesu, akira Yesu nk'umwami n'umukiza, ukizwa ibyaha, ukizwa akaga, ukizwa umuruho, ukizwa urupfu rw'iteka. Dore nkugiriye inama ngo mwaba ari ku mpera z'isi mwese, ngo kuko ari njye Mana nta yindi baho. Ndavugana n'abandi bizera izindi mana. Bireke niba warasenze izindi mana, bivemo, ihane, garukira Uwiteka. Mugarukire nawe arakugarukira. Nta cyaha atababarira, mugarukire. N'ubundi urabeshya, kuri wa munsi uzakubita ibipfukamiro hasi umuramye niwe Mana yonyine. Ubu ngubu uri kubikora kubera ko Yesu ataragaruka, ariko Yesu nagaruka uzabura ujya, uzamwaramara kuko wamwanze. Ariko aguhaye amahirwe yo kugira ngo umugarukire. Ngo ndirahira ijambo rivuye mu kanwa kanjye, ngo niryo jambo ryo gukiranuka ritazavuguruzwa, yuko amavi yose azamupfukamira, indimi zose zikaba ari iwe zirahira. N'ubundi rero wabikora hakiri kare akagukiza, kuko n'ubundi uribeshya. Kuri wa munsi uzashaka uri giti ruhabure. Aya n'andi mahirwe Yesu atanze, aya n'andi mahirwe Imana itanze kugira ngo ukizwe. Ndakugira inama yo gukira, ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ukamwizera, akakubera umukiza, akakubera ubuhungiro, kugira ngo kuri wa munsi utazamwara ukabura aho uhungira, kandi warabonye igihe cyo kumushaka no kumwizera ukagipfusha ubusa, cyangwa se ntumwumve. Haleluya. Rero nakugira inama yo kumugarukira. Abandi namwe mwakijijwe, mukomere ku gakiza, mukomere mu gakiza, mwizere Kristo, ugarukane ibyiringiro byawe, uhagarare, amavi yawe n'ubundi amurame, n'ubundi amusingize, n'ubundi amupfukamire. Haleluya. Ngo kuko mu Uwiteka ariho honyine dutsindishirizwa. Nta handi, nta kindi kizadutsindishiriza uretse Uwiteka Imana.
reka tumwizere, tumugumeho, dukomeze urugendo. Ibiza guhinyuza kwizera kwacu ni byinshi, ariko dukomeze urugendo, dukomere, dushikame, dushishikare, dusenge, dushake Imana. Abayishakana umwete barayibona, tumwiringire. Haleluya! Ntituzakozwa isoni namba, kubera ko tuzaba turi kumwe n'ishobora byose, umunyembaraga. Haleluya! Umuremyi wa byose. Reka dusenge. Papa, ndagushimiye ko muri wowe mu gukizwa tukamenya Yesu arimo dukirira. Ndagushimiye kandi akanwa kawe niko kabyivugiye, amavi yose azavuga upfukamira n'ayaca arimo, indimi zose zizakurahira, zizatura yuko uri umwami. Ibyo ni ukuri, ni wowe mwami, nta wundi mwami uriho. Wowe nyiri isi n'ijuru, wowe nyiri ububasha n'ubushobozi, wowe nyiri icyubahiro, ni wowe. Haleluya! Haleluya! Mu Uwiteka honyine niwe harimo gukiranuka. Haleluya! Muri Yesu, mu kumenya Yesu niho twezwa, niho dutunganyirizwa, ibyaha bikatuvaho. Mu kwizera Yesu niho turuhukira, imiruho ikatuvaho. Mu kumenya Yesu niho tubonera imbaraga, imigisha y'abakijijwe ibaho, imigisha yo kwizera Imana ibaho, kuzabona Kristo. Haleluya! Kuzabana nawe mwami. Ibyo ngibyo nibyo byonyine bigezweho byo gushaka papa. Haleluya! Udushoboze kugumya guhagarara, udushoboze mwami, mu izina rye, ko muri wowe niho abantu bazahungira. Ndagushimiye ko waduhaye ubuhungiro. Ndagushimiye ko muri wowe ariho twihisha bigashoboka. Ndagushimiye ko muri wowe ariho twikinga bikemera. Ndagushimiye ko muri wowe ariho duhagarara bikemera, ntagire ibyaturwanyaga bigatsindirwa imbere yacu, bikananirwa imbere yacu, kubera ko twihishe muri wowe. Abaduhiga n'ibiduhiga bigatsindirwa imbere yacu, mu izina rya Yesu. Ndagushimiye kubwira ijambo Mana, kandi kari wowe ariho, muri wowe ariho dutsindishiriza, ari wowe udutsindishiriza, maze tukakwirata Mana. Hari n'ibintu byinshi wadutsindishirije, maze turakwirata. N'ubu kandi uhagurukiye kudutsindishiriza, maze tugumye tukwirata, tugumye tukuramye, tugumye dusingiza izina ryawe. Sengeye abapagani Mana, urashaka ko bezwa. Iki ni igihe cyo kwezwa, iki ni igihe cyo gukizwa. Ndabasengeye abapagani bahinduke, bakumenye, bakwizere. Babandi badakijijwe, babandi banze gukizwa, babandi bahakanye, babandi bumvise ijambo ryawe bakaritaho ngaho, abo bose bagaruza ubugwaneza bwawe. Mu buntu bagaruke. Umwuka wawe wemeze imitima iby'ibyaha, abemeze bahinduke, bakumenye, kuko aho niho bazatsindishirizwa muri wowe. Satani ye kubahumya amaso, Satani ye kubajijisha, nta wundi uzabatsindishiriza uretse wowe. Ijambo ryaravuga ngo mu Uwiteka niho honyine bazatsindishirizwa. Reka bamenye aho batsindishirizwa hariho, bazatsindishirizwa hariho, aho bazatsindishirizwa ahariho ni muri wowe. Aho bazaruhukira ni muri wowe. Aho bazabonera imbabazi zawe ni muri wowe. Aho bazarwanirirwa intambara zikomeye n'izoroheje ni muri wowe. Aho bazaryama bagasinzirira ni muri wowe. Aho bazaruhukira bakumva ihumure ni muri wowe. Urakoze Mana, ndagushimiye. Uyu munsi dutekereze ku gakiza twahawe, twaherewe ubuntu. Dutekereze kuri Yesu wabiduhesheje, akaduhesha aho tugomba gutsindishirizwa, maze natwe tukirata izina ryawe. Urakoze Yesu, turagushimiye. Habwe icyubahiro. Haleluya, amen. Yesu wanjye, Yesu we, nzahora nkuririmba, manika amajwi nshinye n'akadiho, nsimbuke ncumugara, abagabo bivuge, ababyeyi baguhe impundu. Ni wowe buzima bwanjye, ni wowe mahoro yanjye. Amena. Umunsi mwiza. Shalom shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Bye.